ndimo ni byose ku bakirisitu basengera muri paro ha sentieri cya hafi barishimira ko nyuma y'igihe kinini bayobowe n'abapadiri babiri bungutse abandi babiri bazajya babafasha gusenga no gukora neza ubutumwa nditwaga tamu asirasi y'umuyobozi wa santarari mutatisfe yohani ni ukuri twabyakiranye ibyishimo byinshi kandi bifite ishingiro Padiri bakora uko bashoboye ariko ntibashobore kutugeraho twese cyangwa se ntibashobore kurangiza ubutumwa bwabo bwose ariko hari n'abarayiki babafashaga ubu rero muri iki gihe urabona ko ho binakomeye bavuga bati “Nta usura undi ntawe unyura ate ariko mu mupadiri kugenda kujya kwegera intama ze ntekereza yuko byakomworohera kurenza umurayiki ubu rero twarishimye ni ubukuri twaba abapadiri bane baradushimishije cyane ndetse hari n'umufatiri ubafasha byose twumva tubyishimiye ni ndi berno abansanzwe n'umukristo w'ipalowasi sempiyeri cya hafi mu butumwa abapadiri bagenewe cyangwa se bagomba guha abakristo gukomeza babigisha kandi bigaragara ko paruwasi kuba ari nini iba ikeneye imbaraga nyinshi z'abo bapadiri niyo mpamvu tubyishimira cyane kubera ko byoroshya akazi bigatuma n'igihe serivisi zose zitangwa nabo bo zikeneye intebe cyane n'abakristu zibonekera kugiye kandi bigatuma n'imirimo butumwe igenda ikora neza cyangwa se igenda neza e, urabona hari ukuntu nk'abapadiri umwe kubera aba yananiwe agomba nko eshatu ariko iyo bahari ari benshi birafasha oundi wasomye misa mbere akaba yaruhuka wenda akaba yagaruka ariko byibuze ukabona ko muvuma cyangwa se uko abakristo bari kugenda bafashwa bimeze neza batari kwijujuta kora ko ndabaye nk'ikibazo cy'uko abapadiri babura ubona ko ari ibyishimo cyane kandi nkika ko nawe ubizi neza ko ubona ko abapadiri iri twari tubakeneye kandi byazanye mudu nziza mu bakirisitu aba bakirisitu kandi ngo biteguye gukorana neza n'abapadiri babo muri rusange ahubwo tuzarushaho tuzagira umurava urushije uwo twari dufite kuko natwe tuzaba twaregerewe bihagije kandi ni nacyo cyifuzo cy'umukirisitu ikiriho e, nkuko ari abamisiyoneri cya mbere wenda baba bafite amakuru ku rwanda cyangwa se ku rurimi rwacu icya mbere niukubanza tukabakira kwanza tukabereka ko iwacu ari amahoro no kubamenyereza ubuzima bwacu nk'abanyarwanda akumva ko nyine abantu agiye kuyobora nabo abizeye cyangwa se abiyumvamo kubera umutima mwiza kubera ko nabo bagaragaza ishaka ryo gukunda imana bakaba banasenga nyine ibyo ngibyo abibonerahe abibonera mu bikorwa dukenda dukora niba bavuze ati umuryango remezo runaka urakora kiliziya akaba yaza yazakauburyo umuryango remezo ushishikajwe noku wasukura kiriziya kavuga ati wenda abakristu uyu munsi tworoganije urugendo rutagatifanu runaka bakabona bararwitabira ibyo ngibyo nibyo bizagenda bibatiza imbaraga bakavuga bati barimo bakorana n'abakristu bashaka bashaka imana kandi bumva bifitemo icizere cyo gukoranana n'imana ubwo nabyo bimuhereza bimuhereza esipri bigatuma nawe yumva ko aje kuyobora abakristu batari abo kubeshya padiri jear wonari hategeka imana ni umwe mu ba padiri bashya bazajya bakorera ubutumwa bwabo muri paruwa smpieri cya hafi yadutangarije ko ari ibyishimo kuri we kandi azagerageza gukorana neza n'abakristo yarandyoheye cyane nifuza ko twakorana neza ubutumwa tubafatanya guteza imbere ukwemera hano iwacu ikoranye n'imiryango remezo n'abandi bose bashinzwe imirimo itandukanye n'abapadiri mpasanze ngo ingoma y'imana yogere hose eg ubungubuundi padiri wungirije e padiri, padiri mukuru ariko njejwe n'imirimo yo kwamamaza ihamagarwa ibyo bita vocation animation de vocation ubwo rero iyo yirahagije hano gufasha Padiri ku cumweru no mu y'imirimo yawe ya buri munsi ni gukorana n'urubyiruko mu byerekeranye no kubahamagarira kwitabira ubutumwa bw'abamisioneri paroisi pascal uwentoma uyu ni undi mu padiri iyi paruwasi yungutse yatubwiye uko yakiriye icyemezo cyo kuza gukorera ubutumwa bwe muri paruwasi paroisi cya hafi anatubwira icyo atekereza ku nshingano ashobora kuzahabwa ni Padiri pascal osman uwentoma ndi umunyegana nkaba ndi umupadiri wera ntabwo ubupadiri padiri ushize ku itariki eshanu z'ukwa cyenda bibiri na makumyabiri ariko mbere yaho nakoze sitaje hano kuri iyi paruwasi hasi nagiye kwiga teorogeya ikintu cyasa muri congo noneho nagarutse nka padiri naracyakire neza igihe nari ndi gukora sitaje najya agambwira abantu ngo n'ibishoboka nzagaruka hano nk'umupadiri benshi nka bari bazi ko ari burage ariko ubu bari kubona ko byabayeho icyo nabuze ntabimenye igihe kubera twebwe iyo wahabwa ubu diya nyuma yaho mugomba guhitamo aho mushaka gukora ubutumwa ndiho na ra esemuhiro iyi porovensi ni ukuvuga ngo porovensi do la afuriki santarari bayita paka ni ngo kongo burundi ndetse n'u rwanda ni ayisemo n’izindi ni porovensi ariko narenze ko byashoboka ko nzagaruka hano noneho igihe bambwiye ngo ndi kugaruka hano ntabwo byanunguye nzi ko byashoboka kandi nibyo byabayeho two twebwe icyo dukora ni uko iyo kominote yahindutse kugira ngo iyo hari umuntu umwe cyangwa abantu babiri binjiye muri kominote ikaba kominote y'inshya tugomba gutangira dukora icyo bita poroje kominote noneho igihe turi gukora iyo poroje kominote nticyo gihe tugomba noneho kugabanya inshingano ariko kubera ibya kovide ntabwo turabikora murabizi neza ko mu mateka ya paruwasi hasi iyo umupadiri yaje imbere akiri muto niwe bakunda kumuha abajene none kugira ngo nanjye byashoboka ariko nkabwo turabikora e, ubu muri komunotendi ekonome ibyo twarabikoze vuba kubera undi ari umu ekonome agomba kugenda ahandi akora ubutumwa ibukavu noneho niyo mpamvu bamaye zishingano ariko bindi bizaza nyuma padri usman uwentoma yatubwiye uko yabonye misa ya mbere yasomeye muri paruwa Saint cya hafi agira n'ubutumwa bw'ibanze aha abakristo muri rusange ndumva byari bimeze sawa ndumva abantu benshi nyuma ya misa bamaye eko nayisomye neza kandi nanjye nkaba nishimye nkuko wabivuze iyo uri umufuratiri ukaba umupadiri ukagize amahirwe ugasubira aho wakoze sitaje bibara sawa cyane kubera wimenyereye mbere yo kugenda nugaruka ntabwo uri gutangira nk'umuntu waje ahantu inshuro ya mbere noneho ukaba wamenye ururimi n'umuco w'abantu ukaba ufite n'inshuti ntabwo uri gutangira kuri zeru niyo ngo nanjye nishimye nk'uko byagenze neza kandi twaturuke kumwe namwe mwabonye ukuntu byagenze ntabwo nshobora kuvuga ngo ubu na ururi narumenye neza ariko ndumva ikinyarwanda kirimo kiraza kandi mu minsi iri imbere wenda nicyo gihe uzaba ndi alesi nkavuga ikinyarwanda nta kibazo muri rusange ni ukuvuga ngo ndishimye kugaruka banyakire neza nk'umufuratiri noneho nagarutse nk'umupadiri hari abantu benshi nk'aho baba bazi ko iyo wabaye umupadiri ntabwo ari byose wize uri muri seminari iga theologia cyangwa ibindi hilozofia ni muishuri noneho iyo wabae padiri ukaba ushinzwe ubutumwa muri paruwasi ikaba ubundi buryo dore ni ngo ugomba gushyiraho ibyo wize muri platicalite dore ukaba uri kubana n'abantu ukaba uri kubamenya hari ibintu byinshi natwe tujya twiga noneho jya ngo kwa kundi bari banyakire neza nk'umufatiri iyi rerasiyo mu bano tukabana neza mu myaka iri imbere kugira ngo ubutumwa twahawe twese nk'abakirisitu tukabusoze neza kandi imana ndabizi ko kugira ngo twese tukabana neza neza paruwasi ya cya hafi ni imwe mu maparuwasi agize ariko aridireseze ya kigali ikaba ifite santarari eshatu n'imiryango remezo makumyabiri n'itanu kuva yashingwa kugeza ubu iyoborwa n'abapadiri bera ni peri buramu